Mama isi. Tugende mumurege, uzamukemurira. Mama, tuze, reka mubwire. Mufunga nimwe, mufunga. Wowe wagihugu, wowe. Wowe warwara. Warwara iki? Ibi Warwara iki? Ibi birakoze wowe. Zanabisubiramo noneho. Hari igikombe ufite wowe. Iki? Reka cyisaze kinyegere. Ibyo by'ibintu ntabwo ushaka ko bisubirayo bize. Njye noneho mwegere mudusanza Twagiye kubona tubona Mukanambara arinjiye ari kumwe na Rugema, yasanze mama Cyusa ari kuganira na Iribagiza ndetse na Sylvie bari kuganira, ariko nubwo bari kuganira bumvaga ibintu bibomborana hanze sibamenye. Bagiye kubona babona barinjiye, Mukanambara ndetse na Rugema, sibakomanze, bari kwinjira batanasuhuza. Barangije, ikintu cya mbere babanje kuvuga ngo: "Cyusa ari hehe? Cyusa ari hehe? Turamushaka. Cyusa yaratumenyereye, Cyusa yaradusuzuguye." Wabonye yuko mama Cyusa yahise avuga ngo: "Cyusa mumunzanire." Cyusa araza. Cyusa twari tuzi yuko araza aca bugufi, aza asaba imbabazi, aza avuga ngo narahubutse, cyangwa se aza ahakana avuga ngo: "Ngiye barambeshyira, ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi, ngewe muri kubona yuko ndi mukuri." Ukabona yuko Cyusa yaje mu yindi shusho twese tutari butumwitezeho, yaje ameze nk'umuntu witeguye intambara, ameze nk'umuntu witeguye kurwana n'icyo ari cyo cyose. Yinjiye, amaze kwinjira ava mu cyumba yinjira muri salo, arangije aterura agatebe. Wabonaga yuko Rugema ashaka kumushyingira nkamukubite nk'ingumi, ariko ukabona yuko Sylvie, kubera z'ukuri, Sylvie murabizi yuko yaje asanga Fabiola yaziritswe, kandi yaziritswe na Cyusa. Cyusa afite icyuma ashaka kukimutera. Sylvie agwa mu kantu, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari ibya musaza wanjye, ntabwo uyu nguyu ari we musaza wanjye uri kubikora." Kandi yari musaza we. Aravuga ngo bino bintu mama bimenye byaba ari ibintu mama yafata nabi. Rero wabonye yuko yahise amuzirikura, gusa asigaye abwira ikintu gikomeye Fabiola, avuga ngo bamufashe ku ngufu, Cyusa yamuhohoteye, Cyusa yaramukubise, ngo yari anafite n'icyuma ngo ashaka kumwica. Ibyo ngibyo byababaje Sylvie, aramufata aramurekura aragenda. Gusa Fabiola agenda afite icyuma nawe ashaka kukibatera, ariko wabonaga yuko Cyusa yari yabaye nk'imboga zakubiswe n'umwuka ushyushye. Wabonaga yuko yatujije, ari kuvuga ati: "Sylvie, mbabarira." Wabonye yuko Fabiola akimara kugenda, Sylvie yahise nawe ashaka gusohoka. Cyusa aramufata aramubwira ati: "Mbabarira ibintu byose naba narakoze, mbabarira, ntabwo ibi bintu nabikoze nabigambiriye." Kuko yamusabyaga imbabazi kugira ngo atagenda abe yabivuga, abe yabibwira mama we, abe yabibwira chéri we, ndavuga Iribagiza. Namara rero kubibabwira ugasanga batakarije icyizere Cyusa, kuko Cyusa murabizi yuko yagiye ahakana kenshi yuko atabiri inyuma, ntabwo azara Fabiola ari, kandi nabo bakamushyigikira bari iwabo, bakavuga ati: "Bari kutubeshyera, ntabwo Fabiola yaba yaraje ahangaha", kandi ibyo byose umuhungu wabo ari we ubiri inyuma. Twagiye kubona rero tubona yuko ari we wari ubiri inyuma, na Sylvie aramuvumbuye. Gusa Cyusa yasabye imbabazi Sylvie, aramubwira ati: "Mbabarira, ntubibwire mama." Rero twagiye kubona tubona Rugema aje ashaka gushyingira Cyusa, ariko Sylvie akajya yitambika. Cyusa yanashaka kurwana na Rugema, Sylvie akitambika, kuko Sylvie azi ukuri, Sylvie azi ibintu byose byabaye, kuko ibintu byose byabaye yari ahari, yari ari kubireba. Ukabona yuko Sylvie ari kurwanira ishyaka musaza we yamuhishiriye ikintu. Noneho cyanadutangaje ni uburyo Sylvie yaje ntabivuge, nk'uko Cyusa yari amaze kumusaba imbabazi ngo ntabivuge. Twagiye kubona tubona Mukanambara arinjiye ari kumwe na Rugema, yasanze mama Cyusa ari kuganira na Iribagiza ndetse na Sylvie bari kuganira, ariko nubwo bari kuganira bumvaga ibintu bibomborana hanze sibamenye. Bagiye kubona babona barinjiye, Mukanambara ndetse na Rugema, sibakomanze, bari kwinjira batanasuhuza. Barangije, ikintu cya mbere babanje kuvuga ngo: "Cyusa ari hehe? Cyusa ari hehe? Turamushaka. Cyusa yaratumenyereye, Cyusa yaradusuzuguye." Wabonye yuko mama Cyusa yahise avuga ngo: "Cyusa mumunzanire." Cyusa araza. Cyusa twari tuzi yuko araza aca bugufi, aza asaba imbabazi, aza avuga ngo narahubutse, cyangwa se aza ahakana avuga ngo: "Ngiye barambeshyira, ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi, ngewe muri kubona yuko ndi mukuri." by'ukuri ukabona yuko Cyusa yaje mu yindi shusho twese tutari butumwitezeho. Yaje ameze nk'umuntu witeguye intambara, ameze nk'umuntu witeguye kurwana n'icyo ari cyo cyose. Yinjiye, amaze kwinjira ava mu cyumba yinjira muri salo, arangije aterura agatebe. Wabonaga yuko Rugema ashaka kumushyingira nkamukubite nk'ingumi, ariko ukabona yuko Sirivi, kubera z'ukuri Sirivi murabizi yuko yaje asanga Fabiola yaziritswe, kandi yaziritswe na Cyusa. Cyusa afite icyuma ashaka kukimutera. Sirivi agwa mu kantu, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari ibya musaza wanjye, ntabwo uyu nguyu ari we musaza wanjye uri kubikora." Kandi yari musaza we. Aravuga ngo bino bintu mama bimenye byaba ari ibintu mama yafata nabi. Rero wabonye yuko yahise amuzirikura, gusa asigaye abwira ikintu gikomeye Fabiola, avuga ngo bamufashe ku ngufu, Cyusa yamuhohoteye, Cyusa yaramukubise, ngo yari anafite n'icyuma ngo ashaka kumwica. Ibyo ngibyo byababaje Sylvie, aramufata aramurekura aragenda. Gusa Fabiola agenda afite icyuma nawe ashaka kukibatera, ariko wabonaga yuko Cyusa yari yabaye nk'imboga zakubiswe n'umwuka ushyushye. Wabonaga yuko yatujije, ari kuvuga ati: "Sylvie, mbabarira." Wabonye yuko Fabiola akimara kugenda, Sylvie yahise nawe ashaka gusohoka. Cyusa aramufata aramubwira ati: "Mbabarira ibintu byose naba narakoze, mbabarira, ntabwo ibi bintu nabikoze nabigambiriye." Kuko yamusabyaga imbabazi kugira ngo atagenda abe yabivuga, abe yabibwira mama we, abe yabibwira chéri we, ndavuga Iribagiza. Namara rero kubibabwira ugasanga batakarije icyizere Cyusa, kuko Cyusa murabizi yuko yagiye ahakana kenshi yuko atabiri inyuma, ntabwo azara Fabiola ari, kandi nabo bakamushyigikira bari iwabo, bakavuga ati: "Bari kutubeshyera, ntabwo Fabiola yaba yaraje ahangaha." Kandi ibyo byose umuhungu wabo ari we ubiri inyuma. Twagiye kubona rero tubona yuko ari we wari ubiri inyuma, na Silva aramuvumbuye. Gusa Cyusa yasabye imbabazi Silva, aramubwira ati: "Mbabarira, ntubibwire mama." Rero twagiye kubona tubona Rugema aje ashaka gushyingira Cyusa, ariko Silva akajya yitambika. Cyusa yanashaka kurwana na Rugema, Silva akitambika, kuko Silivi azi ukuri. Silva azi ibintu byose byabaye, kuko ibintu byose byabaye yari ahari, yari ari kubireba. Ukabona yuko Silivi ari kurwanira ishyaka musaza we yamuhishiriye ikintu. Noneho cyanadutangaje ni uburyo Silivi yaje ntabivuge, nk'uko Cyusa yari amaze kumusaba imbabazi ngo ntabivuge. Twagiye kubona tubona Mukanambara arinjiye ari kumwe na Rugema, yasanze mama Cyusa ari kuganira na Iribagiza ndetse na Silivi bari kuganira, ariko nubwo bari kuganira bumvaga ibintu bibomborana hanze sibamenye. Bagiye kubona babona barinjiye, Mukanambara ndetse na Rugema, sibakomanze, bari kwinjira batanasuhuza. Barangije ikintu cya mbere babanje kuvuga ngo: "Cyusa ari hehe? Cyusa ari hehe? Turamushaka. Cyusa yaratumenyereye, Cyusa yaradusuzuguye." Wabonye yuko mama Cyusa yahise avuga ngo: "Cyusa mumunzanire." Cyusa araza. Cyusa twari tuzi yuko araza aca bugufi, aza asaba imbabazi, aza avuga ngo narahubutse, cyangwa se aza ahakana avuga ngo: "Ngiye barambeshyira, ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi, ngewe muri kubona yuko ndi mukuri." Ukabona yuko Cyusa yaje mu yindi shusho twese tutari butumwitezeho. Yaje ameze nk'umuntu witeguye intambara, ameze nk'umuntu witeguye kurwana n'icyo ari cyo cyose. Yinjiye, amaze kwinjira ava mu cyumba yinjira muri salo, arangije aterura agatebe. Wabonaga yuko Rugema ashaka kumushyingira nkamukubite nk'ingumi, ariko ukabona yuko Silivi, kubera z'ukuri Silivi murabizi yuko yaje asanga Fabiola yaziritswe, kandi yaziritswe na Cyusa. Cyusa afite icyuma ashaka kukimutera. Silivi agwa mu kantu, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari ibya musaza wanjye, ntabwo uyu nguyu ari we musaza wanjye uri kubikora." Kandi yari musaza we. Aravuga ngo bino bintu mama bimenye byaba ari ibintu mama yafata nabi. Rero wabonye yuko yahise amuzirikura, gusa asigaye abwira ikintu gikomeye Fabiola, avuga ngo bamufashe ku ngufu, Cyusa yamuhohoteye, Cyusa yaramukubise, ngo yari anafite n'icyuma ngo ashaka kumwica. Ibyo ngibyo byababaje Sylvie, aramufata aramurekura aragenda. Gusa Fabiola agenda afite icyuma nawe ashaka kukibatera, ariko wabonaga yuko Cyusa yari yabaye nk'imboga zakubiswe n'umwuka ushyushye. Wabonaga yuko yatujije, ari kuvuga ati: "Sylvie, mbabarira." Wabonye yuko Fabiola akimara kugenda, Sylvie yahise nawe ashaka gusohoka. Cyusa aramufata, aramubwira ati: "Mbabarira ibintu byose naba narakoze, mbabarira, ntabwo ibi bintu nabikoze nabigambiriye." Kuko yamusabaga imbabazi kugira ngo atagenda abe yabivuga, abe yabibwira mama we, abe yabibwira chéri we, ndavuga Iribagiza. Namara rero kubibabwira, ugasanga batakarije icyizere Cyusa, kuko Cyusa murabizi yuko yagiye ahakana kenshi yuko atabiri inyuma, ntabwo azari Fabiola ari, kandi nabo bakamushyigikira bari iwabo, bakavuga ati: "Bari kutubeshyera, ntabwo Fabiola yaba yaraje ahangaha", kandi ibyo byose umuhungu wabo ari we ubiri inyuma. Twagiye kubona rero, tubona yuko ari we wari ubiri inyuma, na Silva aramuvumbuye. Gusa Cyusa yasabye imbabazi Silva, aramubwira ati: "Mbabarira, ntubibwire mama." Rero twagiye kubona, tubona Rugema aje ashaka gushyingira Cyusa, ariko Silva akajya yitambika. Cyusa yanashaka kurwana na Rugema, Silva akitambika, kuko Sylvie azi ukuri. Silva azi ibintu byose byabaye, kuko ibintu byose byabaye yari ahari, yari ari kubireba. Ukabona yuko Sylvie ari kurwanira ishyaka musaza we yamuhishiriye ikintu. Noneho cyane adutangaje ni uburyo Sylvie yaje ntabivuge, nk'uko Cyusa yari amaze kumusaba imbabazi ngo ntabivuge. Twagiye kubona, tubona Mukanambara arinjiye ari kumwe na Rugema. Yasanze mama Cyusa ari kuganira na Iribagiza ndetse na Sylvie bari kuganira, ariko nubwo bari kuganira, bumvaga ibintu bibomborana hanze sibamenye. Bagiye kubona, babona barinjiye, Mukanambara ndetse na Rugema, sibakomanze, bari kwinjira batanasuhuza. Barangije, ikintu cya mbere babanje kuvuga ngo: "Cyusa ari hehe? Cyusa ari hehe? Turamushaka. Cyusa yaratumenyereye, Cyusa yaradusuzuguye." Wabonye yuko mama Cyusa yahise avuga ngo: "Cyusa mumunzanire." Cyusa araza. Cyusa twari tuzi yuko araza aca bugufi, aza asaba imbabazi, aza avuga ngo narahubutse, cyangwa se aza ahakana avuga ngo: "Ngiye barambeshyira, ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi, ngewe muri kubona yuko ndi mukuri." Ukabona yuko Cyusa yaje mu yindi shusho twese tutari butumwitezeho. Yaje ameze nk'umuntu witeguye intambara, ameze nk'umuntu witeguye kurwana n'icyo ari cyo cyose. Yinjiye, amaze kwinjira, ava mu cyumba yinjira muri salo, arangije aterura agatebe. Wabonaga yuko Rugema ashaka kumushyingira nkamukubite nk'ingumi, ariko ukabona yuko Sylvie, kubera z'ukuri, Sylvie murabizi yuko yaje asanga Fabiola yaziritswe, kandi yaziritswe na Cyusa. Cyusa afite icyuma, ashaka kukimutera. Sylvie agwa mu kantu, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari ibya musaza wanjye, ntabwo uyu nguyu ari we musaza wanjye uri kubikora." Kandi yari musaza we. Aravuga ngo bino bintu mama bimenye byaba ari ibintu mama yafata nabi. Rero wabonye yuko yahise amuzirikura, gusa asigaye abwira ikintu gikomeye Fabiola, avuga ngo bamufashe ku ngufu Cyusa, Cyusa yamuhohoteye, Cyusa yaramukubise, ngo yari anafite n'icyuma ngo ashaka kumwica. Ibyo ngibyo byababaje Sylvie, aramufata, aramurekura, aragenda. Gusa Fabiola agenda afite icyuma, nawe ashaka kukibatera, ariko wabonaga yuko Cyusa yari yabaye nk'imboga zakubiswe n'umwuka ushyushye. Wabonaga yuko yatujije, ari kuvuga ati: "Sylvie, mbabarira." Wabonye yuko Fabiola akimara kugenda, Sylvie yahise nawe ashaka gusohoka. Cyusa aramufata, aramubwira ati: "Mbabarira ibintu byose naba narakoze, mbabarira, ntabwo ibi bintu nabikoze nabigambiriye." Kuko yamusabaga imbabazi kugira ngo atagenda abe yabivuga, abe yabibwira mama we, abe yabibwira chéri we, ndavuga Iribagiza. Namara rero kubibabwira, ugasanga batakarije icyizere Cyusa, kuko Cyusa murabizi yuko yagiye ahakana kenshi yuko atabiri inyuma, ntabwo azari Fabiola ari, kandi nabo bakamushyigikira bari iwabo, bakavuga ati: "Bari kutubeshyera, ntabwo Fabiola yaba yaraje ahangaha", kandi ibyo byose umuhungu wabo ari we ubiri inyuma. Twagiye kubona rero, tubona yuko ari we wari ubiri inyuma, na Silva aramuvumbuye. Gusa Cyusa yasabye imbabazi Silva, aramubwira ati: "Mbabarira, ntubibwire mama." Rero twagiye kubona, tubona Rugema aje ashaka gushyingira Cyusa, ariko Silva akajya yitambika. Cyusa yanashaka kurwana na Rugema, Silva akitambika, kuko Sylvie azi ukuri. Silva azi ibintu byose byabaye, kuko ibintu byose byabaye yari ahari, yari ari kubireba. Ukabona yuko. Yuko Sylvie ari kurwanira ishyaka musaza we yamuhishiriye ikintu. Noneho cyane adutangaje ni uburyo Sylvie yaje ntabivuge, nk'uko Cyusa yari amaze kumusaba imbabazi ngo ntabivuge. Twagiye kubona tubona Mukanambara arinjiye ari kumwe na Rugema, yasanze mama Cyusa ari kuganira na Iribagiza ndetse na Sylvie bari kuganira, ariko nubwo bari kuganira bumvaga ibintu bibomborana hanze sibamenye. Bagiye kubona babona barinjiye, Mukanambara ndetse na Rugema, sibakomanze, bari kwinjira batanasuhuza. Barangije, ikintu cya mbere babanje kuvuga ngo: "Cyusa ari hehe? Cyusa ari hehe? Turamushaka. Cyusa yaratumenyereye, Cyusa yaradusuzuguye." Wabonye yuko mama Cyusa yahise avuga ngo: "Cyusa mumunzanire." Cyusa araza. Cyusa twari tuzi yuko araza aca bugufi, aza asaba imbabazi, aza avuga ngo narahubutse, cyangwa se aza ahakana avuga ngo: "Ngiye barambeshyira, ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi, ngewe muri kubona yuko ndi mukuri." Ukabona yuko Cyusa yaje mu yindi shusho twese tutari butumwitezeho, yaje ameze nk'umuntu witeguye intambara, ameze nk'umuntu witeguye kurwana n'icyo ari cyo cyose. Yinjiye, amaze kwinjira ava mu cyumba yinjira muri salo, arangije aterura agatebe. Wabonaga yuko Rugema ashaka kumushyingira nkamukubite nk'ingumi, ariko ukabona yuko Sylvie, kubera z'ukuri, Sylvie murabizi yuko yaje asanga Fabiola yaziritswe, kandi yaziritswe na Cyusa. Cyusa afite icyuma ashaka kukimutera. Sylvie agwa mu kantu, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari ibya musaza wanjye, ntabwo uyu nguyu ari we musaza wanjye uri kubikora." Kandi yari musaza we. Aravuga ngo bino bintu mama bimenye byaba ari ibintu mama yafata nabi. Rero wabonye yuko yahise amuzirikura, gusa asigaye abwira ikintu gikomeye Fabiola, avuga ngo bamufashe ku ngufu, Cyusa yamuhohoteye, Cyusa yaramukubise, ngo yari anafite n'icyuma ngo ashaka kumwica. Ibyo ngibyo byababaje Sylvie, aramufata aramurekura aragenda. Gusa Fabiola agenda afite icyuma nawe ashaka kukibatera, ariko wabonaga yuko Cyusa yari yabaye nk'imboga zakubiswe n'umwuka ushyushye. Wabonaga yuko yatujije, ari kuvuga ati: "Sylvie, mbabarira." Wabonye yuko Fabiola akimara kugenda, Sylvie yahise nawe ashaka gusohoka. Cyusa aramufata aramubwira ati: "Mbabarira ibintu byose naba narakoze, mbabarira, ntabwo ibi bintu nabikoze nabigambiriye." Kuko yamusabaga imbabazi kugira ngo atagenda abe yabivuga, abe yabibwira mama we, abe yabibwira chéri we, ndavuga Iribagiza. Namara rero kubibabwira ugasanga batakarije icyizere Cyusa, kuko Cyusa murabizi yuko yagiye ahakana kenshi yuko atabiri inyuma, ntabwo azara Fabiola ari, kandi nabo bakamushyigikira bari iwabo, bakavuga ati: "Bari kutubeshyera, ntabwo Fabiola yaba yaraje ahangaha", kandi ibyo byose umuhungu wabo ari we ubiri inyuma. Twagiye kubona rero tubona yuko ari we wari ubiri inyuma, na Sylvie aramuvumbuye. Gusa Cyusa yasabye imbabazi Sylvie, aramubwira ati: "Mbabarira, ntubibwire mama." Rero twagiye kubona tubona Rugema aje ashaka gushyingira Cyusa, ariko Sylvie akajya yitambika. Cyusa yanashaka kurwana na Rugema, Sylvie akitambika, kuko Sylvie azi ukuri. Sylvie azi ibintu byose byabaye, kuko ibintu byose byabaye yari ahari, yari ari kubireba. Ukabona yuko Sylvie ari kurwanira ishyaka musaza we yamuhishiriye ikintu. Noneho cyane adutangaje ni uburyo Sylvie yaje ntabivuge, nk'uko Cyusa yari amaze kumusaba imbabazi ngo ntabivuge. Twagiye kubona tubona Mukanambara arinjiye ari kumwe na Rugema, yasanze mama Cyusa ari kuganira na Iribagiza ndetse na Sylvie bari kuganira, ariko nubwo bari kuganira bumvaga ibintu bibomborana hanze sibamenye. Bagiye kubona babona barinjiye, Mukanambara ndetse na Rugema, sibakomanze, bari kwinjira batanasuhuza. Barangije, ikintu cya mbere babanje kuvuga ngo: "Cyusa ari hehe? Cyusa ari hehe? Turamushaka. Cyusa yaratumenyereye, Cyusa yaradusuzuguye." Wabonye yuko mama Cyusa yahise avuga ngo: "Cyusa mumunzanire." Cyusa araza. Cyusa twari tuzi yuko araza aca bugufi, aza asaba imbabazi, aza avuga ngo narahubutse, cyangwa se aza ahakana avuga ngo ngiye barambeshyira, ngiye ibyo bintu ntabwo mbizi, ngewe muri kubona yuko ndi mukuri. Ukabona yuko Cyusa yaje mu yindi shusho twese tutari butumwitezeho, yaje ameze nk'umuntu witeguye intambara, ameze nk'umuntu witeguye kurwana n'icyo ari cyo cyose. Yinjiye, amaze kwinjira ava mu cyumba yinjira muri salo, arangije aterura agatebe. Wabonaga yuko Rugema ashaka kumushyingira nkamukubite nk'ingumi, ariko ukabona yuko Sylvie, kubera z'ukuri, Sylvie murabizi yuko yaje asanga Fabiola. Rero yaziritswe kandi yaziritswe na Cyusa. Cyusa afite icyuma, ashaka kukimutera. Sylvie agwa mu kantu, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari ibya musaza wanjye, ntabwo uyu nguyu ari we musaza wanjye uri kubikora." Kandi yari musaza we. Aravuga ngo bino bintu mama bimenye byaba ari ibintu mama yafata nabi. Rero wabonye yuko yahise amuzirikura, gusa asigaye abwira ikintu gikomeye. Fabiola avuga ngo bamufashe ku ngufu Cyusa, Cyusa yamuhohoteye, Cyusa yaramukubise, ngo yari anafite n'icyuma ngo ashaka kumwica. Ibyo ngibyo byababaje Sylvie, aramufata aramurekura aragenda. Gusa Fabiola agenda afite icyuma nawe ashaka kukibatera, ariko wabonaga yuko Cyusa yari yabaye nk'imboga zakubiswe n'umwuka ushyushye. Wabonaga yuko yatujije, ari kuvuga ati: "Sylvie, mbabarira." Wabonye yuko Fabiola akimara kugenda, Sylvie yahise nawe ashaka gusohoka. Cyusa aramufata, aramubwira ati: "Mbabarira ibintu byose naba narakoze, mbabarira, ntabwo ibi bintu nabikoze nabigambiriye." Kuko yamusabaga imbabazi kugira ngo atagenda abe yabivuga, abe yabibwira mama we, abe yabibwira chéri we, ndavuga Iribagiza. Namara rero kubibabwira, ugasanga batakarije icyizere Cyusa, kuko Cyusa murabizi yuko yagiye ahakana kenshi yuko atabiri inyuma, ntabwo azana Fabiola are, kandi nabo bakamushyigikira bari iwabo, bakavuga ati: "Bari kutubeshyera, ntabwo Fabiola yaba yaraje ahangaha." Kandi ibyo byose umuhungu wabo ari we ubiri inyuma. Twagiye kubona rero tubona yuko ari we wari ubiri inyuma, na Silva aramuvumbuye. Gusa Cyusa yasabye imbabazi Silva, aramubwira ati: "Mbabarira, ntubibwire mama." Rero twagiye kubona tubona Rugema aje ashaka gushyingira Cyusa, ariko Silva akajya yitambika. Cyusa yanashaka kurwana na Rugema, Silva akitambika, kuko Silivi azi ukuri. Silva azi ibintu byose byabaye, kuko ibintu byose byabaye yari ahari, yari ari kubireba. Ukabona yuko Silivi ari kurwanira ishyaka musaza we yamuhishiriye ikintu. Noneho cyanadutangaje ni uburyo Silivi yaje ntabivuge, nk'uko Cyusa yari amaze kumusaba imbabazi ngo ntabivuge.